Igihe namenyaga ko ntandi avaga kiza Atari muri wowe rutare gusa bisungwa na bose Ntabwo ngishidikanya ko ngomba kukurikira Muri isi yuzuye mw'ibinsaba kubiyoboka Wamenyesheje n'izina ryawe ko witwa ndiho Uwiteka mugaba w'amahanga utaneshwa Ko nta yindi mana yahwana nawe munsi y'ijuru Ishobora gutabara abayisunze buri gihe Aburahamu yari inshuti yawe witwa Imana ye Kandi Dawidi yahamije ibyawe kuri umunyembabazi Nanjye reka mvuge uko nakubonye urahebuje Mana Wambereye inshuti y'ibihe byose ntacyo nagushinja Aho ndiho si ubu uri kumwe nanjye ntujye untenguha Oya, unwikiza ya maraso yawe izintege nkeya Nunye nubira ngo utuye agahinda n'umubabaro byanjye Ese nabuzwa n'iki kukurata kandi ari wowe ungize Mesa mafia.